Teacher, wanyemerera nkakubaza? Mbaza, nta kibazo Murinda, mbaza rwose. Ejo bundi niwe watubajije ikibazo ngo kabiri ngo uteranyijeho kabiri ukubye kabiri ni kangahe? Class yose bikabananira, akaba ari njyewe ubikora. Nanjye kankubaze ikibazo, nutagisubiza nahita njya kubibwira diregiteri. Iki kibazo ni ikihe, Murinda? Aha twita ku Murundi ku kuguru kwacu, Abarundi bo bahita ngo iki? Ariko urashaka kunyirukanisha, Murinda? Diregite, ngaruye ikibazo ahangaha: abarimu utuzanira baba bafite ubumenyi cyangwa baba batoraguye mu muhanda? Habaye iki noneho se, Murinda? Habaye iki kweri? Ejo bundi yaratwigishije, atubaza ikibazo, class yose irakinanirwa, aba nijye ugikora n'ubundi. None njyewe namubajije ikibazo kiramunanira. Namubajije ngo aho twita ku Murundi, Abarundi bo bahita ngo iki? Ah, Murinda, ntabwo warengereye, ntabwo warengereye rwose. Ibyo ntabwo ari ibibazo byo kubazwa mwarimu. None nareba bibaze abanyeshuri twicarana. Oh, rwose nanjye ndumva nazi ukuntu bahita pe, ndumva nazi ukuntu bahita. Reka ahubwo ejo tuzasubire mu ishuri. Mwana wa, ko mbona uyu munsi utishimye? Yewe teacher, mubaze ikibazo kimunanire, nyibaze na diregiteri kimunanire, kandi bo iyo bambajije ibibazo njye mbisubiza. Nababajije ngo Abarundi, aho twebwe twita ku Murundi, bo bahita ngo iki? Byabananiye.